Mbanje kubasuhuza abantu mudukurikirana hanga kuri channel yacu y'Abavandimwe TV, kuko nimwe mugumeza kutwongerera imbaraga. Abantu mwagumye kwiyongera kuri iyi channel, turabakunda cyane. Wowe mushyashya utubonye bwa mbere, twigisha ururimi rw'Ikigande ahangaha kuri iyi channel y'Abavandimwe TV. Twigisha ururimi rw'Ikigande buri wa gatandatu, buri ku cyumweru, ducishaho amasomo mu rurimi rw'Ikigande twigisha umunyarwanda. Buri kwa gatatu nabwo twaguteguriye ikiganiro twise nawe byakubaho. Icyo kiganiro rero ntikikagucike, ni ngombwa ko ugomba kugikurikirana. Kora subscribe ahangaha maze ibiganiro byacu bijye bikugeraho, amasomo yacu ujye uyabona buri munsi. Mbere ya byose tutaratangira kwiga, hari abantu bagumye kutubaza muri comment, bagumye kutubwira ngo barashaka kwiga, numva hariho umuvandimwe wacu watubajije ngo ndashaka kwiga, hariho n'undi wari wabajije icyo kibazo n'ubundi ngo arashaka kwiga. Gusa mbanze mbasobanurire uko bimeze kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV. Kuri YouTube niho twigishiriza honyine, ntabwo twari twabona ubundi buryo twigishamo buri private. Hari igihe usanga abantu bafite nk'amagroupe ya WhatsApp yo kwigiraho, hari igihe usanga abantu bafite uburyo bwinshi bwo kwigiraho, ariko ku bwa mikoro n'ubushobozi bukeya tutari twagira imbaraga mu bushobozi ngo tube twashyiraho ubundi buryo twahuriramo ngo twige mu buryo bwimbitse. Turacyafite iyi channel yonyine ariyo twigiraho ururimi rw'Ikigande. Umuntu rero wumva yari afite icyo kibazo cy'uburyo yakwigamo wenda se vuba, ntabwo twari twashyiraho ubundi buryo bwo kwigiraho, ahubwo turakigira kuri ubu ngubu kuko aribwo dufitiye ubushobozi. Nitumara kubona ubushobozi bwo kwaguka, tukagura ibikorwa byacu, tukabona ukuntu twashyiraho nka groupe ku WhatsApp, ku Instagram, kuri Facebook n'ibindi, ibyo byose turi kubitegura, ariko nibimara gucamo tuzabamenyesha. Ariko muri aya masaha nta bundi buryo bundi dufite bwo kwigiramo, ahubwo ubu buryo bwo kuri YouTube nibwo dufite bwonyine. Niyo mpamvu rero mbasaba ngo dushyiremo imbaraga, tube aribwo twigiraho, dushyiremo imbaraga mu gufata, dushyiremo imbaraga tube twigira kuri ubu buryo. Nitumara kubona ubushobozi bwo kuba twashyiraho ubundi buryo twakwigiramo, ibintu bikagenda neza, tuzabamenyesha, tubabwira ati twashyizeho ubu buryo, kuri WhatsApp twashyizeho group, kuri Facebook twashyizeho gutya, kuri Instagram, kuri TikTok n'ibindi. Ariko izi saa turakigira ahangaha kuri YouTube. Abantu rero mwatubajije icyo kibazo, ngira ngo muri comment, ngira ngo kirasobanutse, turagishubije. Udasobanukiwe neza yongera twandikire atubwire, kandi umuntu ufite ikibazo wese atubwire, tumusobanurire, atumenyeshe, tumusobanurire. Reka tugire akantu gakeya twigaho. Genda ewa mukwano gwange ojjeyo ebintu bye namuwadde. Genda ewa mukwano gwange ojjeyo ebintu bye namuwadde. Genda ku nshuti yanjye ukureyo ibintu nayihaye.
genda kwa mushuti wanjye ukureho ibintu namuhaye. Genda ewa mukwano gwange ogeyo ebintu bye namuwadde. Genda kwa mushuti wanjye ukureho ibintu namuhaye. Birumvikanye? Dusubiremo. Genda ewa mukwano gwange ogeyo ebintu bye namuwadde. Genda kwa mushuti wanjye ukureho ibintu namuhaye. Iryo somo uyu munsi ndagira ngo ari ryo tugarukira. Tugarukiye kuri iryo. Reka tureke kwiga ibintu byinshi ngo maze bibure uvangitiranye uburi ikintu wafata. Ahubwo reka twige ibintu bikeya bidufashe kandi tubifate. Muri uku kwezi kwa kabiri twabateguriye amasomo meza. Umuntu uzayakurikirana azajya kurangiza kwa kabiri afite intera amaze kugeramo mu kwiga ururimi rw'Ikigande. Uyu munsi twari dufite iryo somo. Naho gutaha mwari kumwe nanjye Deo MC. Mbasobanuriye ikibazo mwatubajije muri komenti ndetse twizeho n'iryo somo. Genda ewa mukwano gwange ogeyo ebintu bye namuwadde. Tugasubiyemo. Jya kwa mushuti wanjye ukureho ibintu namuhaye. Mwari kumwe nanjye Deo MC. Imana igomeze kubarinda. Reka tuzahure ubutaha. Imana ibahereze umugisha.